yaba ku rwego mpuzamahanga yaba n'ibihugu ubwabyo. Ibihugu byinshi biba byifuza kuzamura umubare wa polisi ngo babashe gucungira neza abaturage umutekano ku buryo buhagije. Ese u Rwanda rwaba rwarageze ku mubare ukenewe ku rwego mpuzamahanga cyangwa ku mubare rwifuza? Mu ijambo ry'umuvugizi w'igipolisi cy'u Rwanda byumvikana ko urugendo rwo kongera abapolisi rukomeje, ariko aho uyu mubare wari uri mu myaka ibiri ishize ngo siho ukiri. Uretse ko uku kongera umubare w'abapolisi ngo binagendana n'ingengo y'imari. Assistant Commissioner of Police Theo Sibadiye ni umuvugizi w'igipolisi cy'u Rwanda. Turi mu rugendo rwo kongera ingufu, ntabwo ari ukuvuga ngo ni iki gituma tutagera ku mubare twifuza. Aho twari turi mu myaka ibiri ishize siho turi uyu munsi, dufite uko tubigena kandi byose ntibitandukanye n'igenamigambi ndetse n'ingengo y'imari. Ni kenshi humvikana amatangazo asaba abantu kwinjira mu gipolisi yaba ari ukwihutisha kongera umubare w'abapolisi. Polisi y'u Rwanda ivuga ko nta cyuho kinini ifite mu bapolisi ngo abantu benshi bayifasha gukora akazi kandi n'ibikoresho byariyongereye, ariko ibi ngo bigomba kubaho bagafungura amarembo abantu bakinjira mu gipolisi babishaka kandi babikunze mu gihe bujuje ibyangombwa bakajya muri aka kazi ku bwitange n'ubunyangamugayo. Ikindi nta nabyacitse hari kuvuga ngo uyu munsi kuba turiho twinjizamo abantu nuko dufite icyuho kinini. Hari uburyo bushya bwo gukora akazi k'igipolisi, harimo no gufungurira amarembo n'abatambaye umwenda n'abatandetse ku rutonde rw'abapolisi nabo bakora akazi k'ubupolisi. Ubu namwe nicyo muriho mukora, muradufasha kukwigisha. Ndetse hariho n'ibikoresho byiyongera, ariko tuba dukeneye abapolisi, abanyarwanda binjira mu gipolisi babishaka, bakwije ibyangombwa babishaka, baza amahame tugenga yuko baje mu bwitange. Mu kazi gasaba ubwitange gasaba n'ubunyangamugayo. Ibijyanye n'ubunyamwuga byo bazabihabwa, ariko babanze binjirane umutima w'ubwitange n'umutima w'ubunyangamugayo, ubwo umunyarwanda azakomeza kwishimira serivisi ahabwa n'umutekano afite. Hibazwa nanone niba kuba igihugu kitagira ku bapolisi cyifuza, ibi bidashobora kubangama mu gucunga umutekano. Ariko ibi ngo si byo, iyo hashyizwemo imbaraga ngo nta cyuho kigaragara kugera ku ntego za polisi ngo ntibigisaba cyane cyane umubare munini w'abapolisi kubera ikoranabuhanga, nubwo bitabuza gukomeza kongera uyu mubare wabo. Ariko muri rusange ngo nta cyuho kiba gihari, kuko usanga hanifashishwa nka za kamera n'ibindi mu kureba henshi abapolisi babatanageze. Assistant Commissioner of Police Theo Sibadiye. Uko itumanaho ryaje bituma abajyaga bibaza kugera ku ntego mu kazi k'igipolisi ntabwo byisaba umubare munini cyane, bisaba ahubwo ikoranabuhanga, itumanaho, gukoresha za kamera mujya mwumva zinareba hanini kurusha wenda n'umupolisi umwe, ku buryo ibyo byose biteranyije ntibibuza gukomeza kongera umubare. Ariko ubuzi ngo nta cyuho gihari igihe cyose ibyo byose nkubwiye bikoreshwa. Nubwo nta mibare ikunda gutangazwa abapolisi babagize igihugu, uretse kumva ubuyobozi bw'igipolisi buba buvuga ko bugikeneye abapolisi bashya, bisa n'ibigoye kubisobanukirwa kuko hari ababaha basezererwa ari nako haboneka binjira. Cyokora uko biri kose, ingano yabo ishobora nanone gutekerezwa hagendewe ku bikorwa n'urwego umutekano buhagazeho. Cyokora u Rwanda rwo kimwe n'ibindi bihugu bike ku isi rufite abapolisi bacunga umutekano mu gihugu, rukanagira n'abo rutanga mu bikorwa mpuzamahanga byo gucungira umutekano ibindi bihugu, bivuze ko umutekano rucunga rukanawusagurira ibindi bihugu. Fulgence Kizuira, Royal TV.